Ariko ntabwo bizageza ku kwa gatandatu ntayabonye amafaranga wakongera ukagakunga utamwishyurira rimwe kukopa kandi amasaha icumi wampinduye imisambi nongera gukopa none se si deni ntiryishyurwa sinzakwishyura ko ubushize naragukopye ndabyihanganira harimo naka urukundo ndagaruka n'uwindongera nyine ndabyihangana kwa kwa ni muri aka no ngo rwose niba ibyo gukopa oya nsuje gukora iki hano umva rero mubwire waruje gutwara amafaranga amasaha icumi ideni ejo bundi amasaha icumi ideni uyu munsi amasaha icumi ideni ese utekereza ko njye nari umuntu si cyatani cyatanu si bitatu wongeye kugupa nibyo bibaye bine magana atanu ariko nabiguha ari bitanu ubwo njye kumva ko njye ndimo kuri iki ubwo nanjye nabashyizeho amande ya senkisa akababaye bitanu ejo bundi umunsi ni kuwa gatandatu ubundi wa gatandatu sinahageza kuwa gatatu uzaza ariko noneho uzahita unyongeza abakiriya baragwira uzahita nguha bitanu nyongeze harya ngo urisheri noneho ubaye umukiriya wa fe wa musaza mba mubwire rero oya urabona nimara kuguha bitanu bitanu by'iminsi itatu n'akurukundo kari karimo ariko bitanu by'iminsi itatu singiye kukugwa ubu se nawe ko nari ntanariye ubu ugiye kumbwira ngo ngongera amasaha y'icumi bugaraba abaye bino magana atanu by'iminsi itatu ishyireho n'inyungu ya magana atanu bibi uzaza ku wa gatatu uhita unyongeza iyo amafaranga nyafite si nyako ejo bundi sinaguhaye ibi birukansi nindangiza nkwikwegeho amasaha icumi ejo bundi se nkuguyeho wavuga ngo umurambo wanjye urawusohora mu nzu koko amafaranga se uretse rimwe na rimwe ejo bundi sinaguhaye ibi birukansubiza magana atanu kabiri gatatu mu rugo rw'umugabo n'agasuzuguro ntabwo ndi kubyemera byari gutuma utaza rwose ahubwo rero kubera izo tunyinjya muri mu rwose bikaba ntabwo nzaguhemukira ejo muri nugaro uretse ariko uzabibaye umunsi wa kane uzawunyongeza ntange nguhe bitanu byawe wigendere nawe wacu wapfuye utyo oya genda wa musaza we akeza kawe ngeka kubwira umuzi wanjye ubwangu bwiza umusore naje ndagukopa kabiri gatatu mu rugo rw'umugabo aba aragasuzugura uransuzugure wa musaza n'undi munsi ntuzongere ukumva ntuse ko kuragiye ntagenda se genda wajya vuga ngo ubu ugarutse icyatanu kigarutse icyatanu none ngiye guhindura ashaka kugira undi mugore rwose kandi aba magana inani ab'icy'ijana ab'icyatatu sinzababuka uretse we nari narakijema icyatanu genda usigiye urambabaje kabisa